nyagasani Yesu nabane na hamwe. Amagambo y'ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Dore ubuhamya bwa Yohani Batista igihe Abayahudi b'i Yerusalemu bamutumyeho abaherezabitambo n'abalevi kumubaza ngurinde. Yohani yaremeje ntiyahakana, ahamya agira ati sindi Kristo. Nabo baramubaza bati bite se, uzabe uri Eliya? Arabasubiza ati sindi we. Uzabe se uri wa muhanuzi ugomba kuza? Arabasubiza atoya. Baramubwira bati rwose urinde kugira ngo tugire icyo dusubiza abadutumye. Wibwira kurinde? Arabasubiza ati ndi ijwi ry'uvugira mu butayu aranguruye ati nimutunganye inzira ya nyagasani nk'uko umuhanuzi Izayi yabivuze. Abari batumwe bari abo mu bafarizayi bongera kumubaza bati none se kubatiza kandi utari Kristo ntube Eliya ntube wa muhanuzi ubiterwa n'iki? Yohani arabasubiza ati njyewe mbatiriza mu mazi, ariko hagati yanyu hari uwo mutazi. Niwe ugiye kuza ankurikiye, sinkwiye no gupfundura umushumi w'inkweto ze. Ibyo byabereye i Betaniya hakurya ya Yorudani aho Yohani yabatirizaga. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Mu isezerano rishya hari amaperereza abiri ajya ntangaza, cyane ko hombi abatumwe guperereza baba bashaka icyo bashyira abakuru babatumye, abatware babatumye. Irya mbere rero ni iringiri twumvise. Abayahudi b'i Yerusalemu bari batumye abakuru, abaherezabitambo n'abalevi kubaza Yohani Batista niba ari we Kristo, no guperereza ngo bamenye uwo ari we koko. Iperereza rya kabiri ni cya gihe bawisiye baje gufata Yesu, bakabanza gutata ngo bamenye ibyo avuga, maze bakiyumvira ukuntu Yesu Kristo igihe abumbuye umunwa ahita abatwara uruhu n'uruhande. Ivanjiri yanditswe na Yohani umutwe wa 7 umurongo wa 46. Babagaragu ngo basanga abatware barababaza bati se ko mutamuzanye? Igisubizo cyabo bati nta muntu wigeze avuga nk'uwo muntu. Maze babatware babatumye bati namwe se mwashukitse? Yesu Kristo aho ari kimwe n'abamutumikira by'ukuri ntashobora kubura guteza impagarara, kuko azana impinduka mu buzima, maze agasa naho atanyuyemo kabiri uburyo twari dusanzwe tubaho. Abantu rero bagasa naho batitira bavuga bati kwa tuvuyanze bigenze bite, habaye iki? Kuko Yesu Kristo aza guhindura bushya ubuzima bwacu, umucunguzi aza guhindura ubuzima bwacu, ibintu byose akabigira bishya. Kuko ukubaho kw'Imana no kubaho kwa muntu, iyo kwa muntu kumurikiwe no kw'Imana, ibintu birahinduka. Ko kumuntu akabyumva ntushobora kutabyumva. Koko urukundo nyagasani Yesu Kristo azaniye muntu rurahindura, kandi rugahindura abashakiraga mu mwijima
iyo babikoze nta buryarya nta kabuza bakira umucunguzi bakira umukiza abo ndetse imana irabikundira cyane abashakashaka imana batyo kubaruka mutagatifu atwereka iperereza ndetse na Yohani nkuko twabizirikanye none nawe akagenza atyo tugisohoka muri ya minsi munani ya Noheli navugaga ko duhimbaza nk'umunsi umwe agasa naho dusohoye by'igihe gihagije kugira ngo tubone Kristu utakira umwana ahubwo akamutwereka mu ndoro ya Yohani Batista. Yohani Batista uzi neza ko Mesiya ari rwagati mu mbaga y'Imana, uzi neza ko Imana iri rwagati mu muryango wayo, ariko akababona abantu batabizi, akababona abantu batabyakira. Ntako bisa kubizirikana tugisohoka muri iyo minsi munani ya Noheli, ariko tukiri muri iyo byishimo bya Noheli. Kimwe rero n'abashumba cyangwa se abanyabwenge bakunze kwita abami baje kuramya Kristu, Yohani Batista aba ari imbere y'ibidashobora kugirwaho impaka, ariko agasanga agatangazwa n'uko abantu bari kubijyaho impaka. Ubundi ari ibigomba kwakirwa, tugomba kwakira Nyagasani Yesu Kristu kuruta uko tujya impaka ngo ariko se buriya urabona, kuko umukiro Nyagasani azana ntabwo ari uwo kugibwaho impaka mu by'ukuri. Yohani Batista rero we usibye byishimo yari atewe no kwakira Nyagasani Yesu Kristu akiri mu nda ya nyina, mu nda ya Elizabeti, kuko yari yumvise ko Yesu Kristu amwegereye, ko Mesiya amwegereye, yaramwibatirije maze abona ijuru rihamye ibye. Uwo Yohani Batista rero akomeza gutanga ubuhamya. Abaje guperereza rero hari icyo basubiza. Yohani Batista azi ko Imana ihari kandi abona abantu batabizi, abona tutabizi cyangwa tutabifata ku kigero cy'uko twagombye kubifata, maze arashishikara kugira ngo adusobanurire iby'uwo mucunguzi. Ni ngombwa ko tumwumva tugakurikira ubuhamya bwe, nk'uko na Yesu Kristo ubwe avuga aterega murage mukurikira iryo jwi rya Yohani Batista, kuko nta wigeze mu bana b'abantu amera nkawe. Nimumwumve, arabashishikariza kwisubiraho, arabashishikariza kwakira iryo jwi ryuvugira mu butayu, kujya tangaza no kwisubiraho tukakira umucunguzi wacu. Ndetse we Yohani Batista ati giciye bugufi cyane ugereranyije n'uwo mukiza, kuko ngiye mbatiza mu mazi y'ukwisubiraho nyine, ariko we akazababatiriza muri Roho Mutagatifu ndetse no mu muriro, kuko wazabaho ubuzima bw'Imana, azabaho umwuka w'Imana. Roho Mutagatifu azabaha kubaho ngiye ntashobora gutanga, ndetse azanabakura mu rupfu rwanyu, azabakura mu byaha byanyu. Ngiye ndi kubabwira ngo nimwisubireho gusa mu gihe we atanga ubuzima, mu gihe we ari nyiri ubuzima. Yohani Batista rero yaduhaye ubuhamya kuri Yesu Kristo, kuri Mesiya uri rwagati muri twe, uri mu mitima yacu, uri muri kiliziya yacu, uri mu miryango yacu, atarahari. Kristo rero arigaragaza nanone ku buryo bunyuranye muri iki gihe cyacu mu buzima bwawe. Ntitumwakire nk'umukiza, ntitumwakire nk'umuntu usanzwe. Azi neza ko, ndavuga Yohani Batista, ko hari ibyonyi byinshi bituma tutamwakira uko ari, kandi ko dushobora kuba impumyi ntidushake no kumva. Abantu bakomeza kuba impumyi ntibashake no kumva. Natwe Yohani Batista azi ko tumeze gutyo cyangwa dushobora kumera gutyo. Mucyo rero dufungura amaso yacu, turangamire umucunguzi wacu, tumubone, tumukoreho, kuko urukundo rwe ruradukiza. Ejo twahoze tuzirikana uko abashumba nyine bari iruhande rw'aho gahinja
hamwe na bikira Mariya na Yosefu bakomeza gushengerera bavuga bati uyu muntu aka kantu niwe mucunguzi twa abamarayika batubwiye kuko urukundo rw'Imana rurahindura nta kabuza. Nyagasani aradushaka tumwakiriye koko koko Imana ntakwitagira nkuko Yohani Batista ntako atagira ngo asobanure Imana ntakwitagira ngo idusange mu byo turimo mu buzima tubayemo mu kazi kacu ariko twebwe tukagira uko dushaka kwikwepera mucyo twakire nyagasani maze ducungurwe n'Imana yacu naho iby'amaperereza naho ibyo gushakisha ngo harya muri Bibiliya ngo handitse gute cyangwa ngo cyagitabo ngo cyande ngo cyangwa igikomeye cyane n'ukwakira umucunguzi kandi uwo mukiro wacu igihe tubakiriye tuhita duhinduka abahamya b'iyo nkuru nziza duhura n'urukundo rw'Imana duhura n'ubwiza bwayo maze tukajya kubyamamaza. Nyagasani atube hafi kugira ngo tutabimpumyi ndetse n'abafunze amatwi ngo turacyashakisha ahandi. N'umucunguzi wacu adutumiye muri Ukarisitiya Ntagatifu kugira ngo nanone twongere duhure tubonane nawe kandi atahe iwacu maze turusheho guhinduka atari uko dushaka gusobanukirwa by'ubwenge. Nyagasani Yezu nabane namwe.